Ubu ngubu. Wowe. Christine, Wowe Christine. Ugenda igifu wakigajije kurusha agafu. Bo uzi ko yameniye ku nkoko wamara inkoko zingahe? Si wowe. Bayizunguriraga hano mu rugo nizo ndamara. Inkoko? Oya, ntabwo ari inkoko yo korora, inkoko yo kurya. Wowe wari Yo kurya. Umwana ararya akatako kamwe nanjye irya inkoko yose. Tako. Agatako. Inzara n'indya. Oya, ntacyo. Oh, garuka, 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 gira kunesha umutwe twagiye. Ntacyo. Nta nzira yaba iri mu ngono sira. Nawe ushaka kugurisha? Ndabishaka. Se. Ashaka nzi kuri mugufi. Wabaye muremure gute? Ahubwo wowe uko nzi kuri kibwa wabaye umugabo gute? Ni amavuta. Akuzi. Barate nawe ubundi mere. Akuzi utara. Ari umugabo w'imbwa. Ariko si umugabo utari kugira vuba. Wasohotse tukagenda. Abagabo bo gutembeza abantu ahubwo akaba aribo batinze. Aya umuntu abagufa kureba agasitire keza kagezweho ubundi bwo. Gira vuba nyine tugende. Umuntu atari agasitire. Kandi kiri gitenge hejuru y'umwana. Ko bigaragara neza. Kanusi kaba karampereza. Wiki. Kanusi wane kukagenda no. Ntabwo iyo myenda nyishaka. Njye ngende nsa gutya nurangiza ugende iruhande rwanjye wambaye ibintu bimeze gutya. Ntabwo mbishaka. Gira vuba. Uzi niba utabishaka nawe ushaka ko ngusohoka. Subira mu nzu wambare ibindi. Ntabwo mbishaka. None urikunguje uranzohokanye se cyane njye uragusohoka. Ndabizi ko ari wowe usohokanye ariko ni imbabazi genda wambare ibindi. Oya, njye mbwira aka gasitire si sawa. Oya. Ama. Ni uko itogeje se? Subiza mu nzu wambare ibindi. Umuntu ugiye kunsohoka ugende umeze gutya nawe ugende umeze utyo. Si wowe niba umuntu ataragura imyenda nabyaraguye. Gira vuba wambare ibindi. Uyu mugabo. Nibagiwe ikira agasakana. Kagakapu. Ariko dakameze neza. Ndakeka nta hantu ndi bumukoze isoni pe. Meze neza nta kibazo. Urukweto rwanjye rwacitse. Ibigeragezo biragwira. Simbisubikira. Uzubike kunsohokana. Ubwo naho bwacitse ubwo ndagenda. Genda wambare izindi. Ntacyo. Ntacyo. Njye mbe niteguye neza bimeze gutya. Nurangiza uzi uri kumbwira ngo uri kumeza impamvu zidafasha ari wowe wampaye gahunda yo kurangiza. Kano kono si wane. Nono upfa. Hano namba. Urakaye. Ndarakara se ni imyenda mizima wajyana ku mugore wawe mugiye gusohoka. Agako karakora umutindagazo. Nusugiye mu kiyede cyangwa tugiye gusohokana. Hako umva injira mu nzu ugiye kwambara ibindi usohoke tugende wineshe umutwe nkuru umwana w'uruhinja ngo uyu nguyu umetse sibyo? Abanyibagijeho cyane ukugira nambare neza bakuru bandware cyane ibyo ushaka. Narebe bagutwara ariko nanjye nawe kuri iriya y'ifoto. Nibyo ushaka? Ntacyo bitwaye genda wambare. Genda wambare. Ntabwo ushobotse. Njye ntabwo tugiye mu kiyede ni icya mbere. No ku myenda yanjye. Ahubwo se ko aribyo uyambaye ni wowe uyambaye. Aho kabiri n'iki gihe bafite ibibazo. Nyamara uricuza nyuma. Ibibazo byanyu bidashira. Ubwo aka kasitire Umva rigi uricuza nyuma. Ni akanyamerika. Aka gasitire buriya wagasiga ukajyana. Genda wambare rya kote. Kote? Okay. Byari byiza. Ikigabo rigiye kiranzanaho ubugoryi nikigeza mwigendera kiraba gifite ubugoryi. Kinagutangiranye aha ngaha mu rugo. Kangiyikorera. Abagore dukunda amafaranga, dukunda no kurya. Abagore biramureba. Dukunda kwambara, dukunda kurya. Dukunda no kwisiga. Utari cyafujije. Simuwe ibintu buri kumbwira ngo nambare bitari cyafujije. None kugeretseho hejuru y'icyo ngicyo. Iki ngiki ntabwo ngishaka. Neka gutya rukora yuko nuko biri. Baragira ngo ni style aha ngaha nyine hagiye yaracika baragira ni style. Baragira ngo ni deshi. Ariko ibi ngibi reka mbisubiza mu nzu tugende. Akantu niko kagezweho. Oya ibiretse nkubwire. Aka nakashyiramo. Umva hari ikibazo nshaka kukubaza Sheri ni imbabazi sibyo? Nyumva rero ibintu nshaka gukora nyine. Ako uzana tugiye. Nyine ndaje uhambwira ibyo bintu nayishaka no kukubaza ni ukuri, sibyo? Ah, ntabwo uzanuzure kujyana. Uzi icyo bita pisine? Ngoki? Pisine. Sha. Ah, we. Pisine ni ukujya, ni ukunywa, ni ukugira ute? Icyo bita kwimanukira. Umva. Ni ukwimanukira n'umunyenga, mbese ni ugucundeba. Ubu ngubu. Wowe ugenda igifu wakigajije kurusha agafuka. Mbo. Tugiye gusohokana. Usohokane. Niba uzi ko yameniye ku nkoko, wamara inkoko zingahe? Si wowe. Nguriraga hano mu rugo nizo ndamara. Inkoko? Oya, ntabwo ari inkoko yo korora, inkoko yo kurya. Wowe yo kurya. Umwana ararya akatako kamwe nagiye inkoko yose. Tako. Agatako. Mbo. Ukuvuga ngo none si pusini. Ariko hari ihene n'inkoko. Aya. Oya shiri, hari ikintu wambwiye ndi gushaka kwibazaho. Pusini ni ukoga, ni ukujya, ni ukujya umunyenga. Ni biki? Pusini nta ameze neza, barimo tuzi tw'akazuyazi. Ni ukujya urayora gutyo ukishyira. Tugiye kwidumbura gutya. Kwidumbura. Ariko ntubanzemo umunwa udasanzwe yamize yose. Kwidumbura gutya. Njyewe nari nzi kugira umuntu yagera ata amazi akishyira. Uzi koga ngifi? Ngahora. Wamenye ibyo koga mu ndobo si kibi cyo kujyana abantu. Ibyo bingujije. Cyo kujyana abagore b'abanyacyaro rero. Nawe sheri reka nyine tubiganireho. Nusi nugenda uri kuvuga ngo ndi umunyacyaro urumva batarabikoze isoni. Oya. Ntabwo uri umunyacyaro. Ingorata ni ibyo nyine. Nyine yambaye. Ahubwo kabisa kose. Ubundi wajyana mu tubyo ko oya. Turagira. Sisi nsohokanye turajyana n'ibijya kandi. Turajya inkoko. Ahubwo bajye kwa bidiri. Nyamara aka kantu uretse ngakajyana. Uri kwica sitire. Sitire kagezweho. Ngaho basi sawa ndabyumva sibyo. Bino dore ibi ngibi gutyo ubona ko bijyanye. Byibuze n'ibyo ngibyo birajyanye. Bino nabwo nutsohokana tuzabyambara gutaha. Tuzasohokana. Nose ku kindi cyumweru ntituzasohokana. Si ubwo buri isapu mwese yaruha tukagira shaje. Jya kubika gutya. Jya kubibika. Ibyo ngibyo birajyanye n'ibi ngibi wambaye birajyanye. Sibyo ntukajye wica sitire. Umugabo nawe yarwaza mu bwonko. Kwiga aranesha umutwe agira n'uruhinja mba ndi kwambika. Ariko ayo mazi niba ari amazi, niba ari ibiryo, niba ari pusire, umva ndabijya mbijye. Ngaho sohoka tugende. Sohoka tugende. Nta kintu kibagiwe. Ndakeka ari ntacyo. Inzara n'indya. Oya ntacyo. Garuka gira akakunesha umutwe twagiye. Ntacyo. Twagiye. Nuzi twasiga tudafunze. Umwana asarirwa hanze ya nyine tugende. Areke gutyo. Umva nyine nashatse kukubaza. Nta nzira yabiri mu ngono sira. Umva. Oya sheri kungora. Ntabwo uri uruhinja. Ubundi ntabwo ukwirengagizwe no kukubwira kandi nibyo. Ibikise. Isi wigize amasaha umuntu aba agomba kureba n'ibintu twasize biratunganye. Dufite umwanya arabikora. Sibyo? Ntibateguye ko nsohokane pe nishimye singo. Mwana si umwana mba. Ninsange iyo pusi ntibayimaze ndarya iki? Mwana mbashaka. Oya da cyangwa mbabazi basi ushaka ko nisubiraho. Funga. Sawa. Tugende. Tunyura gusohoka. Tunyura ahangaha niyo nzira ya hafi. Sheri ubu wowe urahayobewe ubaga inzira. Oya nta mugabo ujya imbere. I don't want peace. I want problems always. Utari kuza wewe. Jewe. Yewe. Mani ngenzoze. God have mercy upon us. Wallah, Ndabakubwira wasezeranyije ko turajya pisine. Nawe reba amazu mba nakweretse imisozi. Nyine tugende. Ya misozi ubundi wari uyizi. Igihe twagendera n'amatiyo. Bwana cyakwereka wowe humura. Humura we ikibazo ufite uyu munsi, ibibazo byose wari ufite umwaka wose. Umunsi birarara bikemuka. Ngubeshye? Umva, ibintu uri kunyizeza ni ibukuri. Umva. Uzabona neza ko utayobye uri gushaka nayo ubunyobwa. Ako si ubwo. Umuntu yagusohokana ahandi yasira. Oya wambwiye ko ugiye kunjyana ngo pisine niba ari iyo kurya, niba ari iyo kunywa, niba ari iyo oya. Niba ari kumbwira ngo kwidumbura ntabwo mbizi. Ntabwo urabona ibindi. Turacyagenda ahubwo uri kuninza. Buriya ninjye wa mbere ku iyi si utazigera ubona umwe ukora ibintu ku 100%. Udukweto se wagura no si umuntu yatemberanye n'umuntu usakagombye kumugura n'akandi kantu. Si ikweto wowe wabigura. Wowe izi nkweto ariko inkweto zirakomeye. Ubundi reba ukuntu ncuruza. Iyo ngurishije ikintu ntukigure. Urebye nabi. Nagukubita ugira gute? Cyana gato kawe. Uranyipimira inkweto njye nimukubite sha. Pime vuba vuba. Ubugabo bugufi bwifashe gute? Ndabona inkweto zirakomeye. Urakomeza kuzihinda. Sheri ariko zirakomeye. Sheri wajya unyumva. Rugagi yaje udataraba. Isaba arizo ngura. Nayo urayipima nyine wambaye. Iyo urukweto rwihinnye gutya ruba rukomeye. Ubwo rurakomeye. Rwaba ari rwa rukweto ruguhina nka gutya ntibigende. Ibyo na rukweto ruba rurimo. Rero ni ibintu bibiri turi bubone ko urukweto uduhaye. Niba ari ntabwo ntabwo ruraba ikibazo urukweto. Cya mbere gutya ubu ngubu turi kwemera yuko urukweto rukomeye. Ariko ubu ngubu gutya do kuruhina biri gusa yuko umuntu ashyiramo imbaraga ntabwo urukweto rwaba. Oya kubaza. Usudu ko nari muzima. Natari muzima naba uru rukweto wari wanyoka karuko. Wanjye. Ruhereza oya hera ku mugore wawe urumwa. Yambwira njye ni. Yakubaje waruhereza mama wawe akarugu. Nanjye ndamubwiye ati waruhereza umugore wawe ko nawe asa. Umugore wese ubonye ko ari mama wawe. Ngira ne gumbi umugore ngweto. Nyina wanjye. Kugira ngo uri umugore ngweto vuba ndi kuyibona. Bibiri. Shero n'umwana ari kurira rega. Zirakomeye njye ndije kukubaza. Zirakomeye. Nta mpamvu yo kugura ikweto. Kuko bigize. Bigize gupfobana. Ariko shero ari inkweto nabonye nahisemo zikomeye. Zino zanagukwira do. Zo zirakomeye. Zirakomeye. Ntabwo ari pasi. Ariko manza wagira, manza wipima. Unasimbuke wumve ko zirakomeye. Kujya guhaha ubugari neza amafaranga ayipime. Zirasinangahe? Amanza uri umunyenza. Ziranangahe? Zirasi bibiri si icyatanu. Ngo si bibiri ngo si icyatanu. Ngo si icyatanu. Wagira ni ubwato. Jya umenya ko umaze gukura izo nizo zigukwiriye. Umusheri wawe yagutunze. Simbuka wumve. Zirakomeye. Wawe yagutunze. Zirakomeye. Ibyo birakura ko bireba njye nawe. Wasanga baramukundira bino bikote. Ntacyo bitwamaze kumenya icyo namukunda. Inkweto ntabwo ndi kuzizera ndagaze. Sha. Ni ukuvuga she. Muzehe ipime sha. Ntabwo ari pasi. Oya. Ndangira ahantu hari ikizenga hano cy'amazi. Izenga. Dore ko zikomeye. Ntacyo. Ndabona ari ntabwo. Ndanazipima ye. Inkweto nzima uzipimiraga mu kizenga. Ariko ariko azipima akanyura amafaranga ajya kwirira ubugari. Gutera. Ko zikomesha. Amen. Umugore ungana gutya no mu buriri. Ceceka, ibyo ntabwo bikureba. Senga isasi yawe. Fatima nagukubise. Senga isasi yawe ari menshi ra. Chéri. Wowe wumvishe ibyo mvuze rata chéri ayo ngayo. Inkweto zimeze utya n'izo n'izawe. Abo bawe yagiye kuguyiposha kwa Subiza nyine bari kukubwira ngo Inkweto n'izawe cyangwa n'iz'abajura. Ntabwo ari izawe sha. sangisha. Rata chéri wamusubije se. Ureba reka manze pime. Nimenyere umereze ndi. Simbuka twumve niba zitarafobana usimbuke cyane. Zino ubuno umuntu yajya muri siporo nka. Umucuruzi aravuga ngo bari kumutunza. Umuntu yajya muri siporo n'igice. Umuntu yajya muri siporo akatazi Niyo n'igice. wazikina n'umupira. Ah, ntabwo. Ariko ntabwo nabonye n'umugore wawe yarafite ku maguru. Yafite imbwana nk'iz'abadefansi. Chéri uyu mugabo kuko birafite ubugambo bwinshi. Akubundi. Umupira araho bitanye n'umugeri. Imbere kuri Umutwe nyine. Natege. Zukora yakoze ikomeye. Ariko uri kuwupimira ku muntu uramemba. Uramemba ko yanjye. Kandi turi kugira ngo ibyara bigurwe. Ujya kugurisha inkweto zanjye ananyita. Chéri uzi n'ikindi numva kano kagabo gafite ubugoryi twakwigendera n'izo nkweto Zukora yakoze ikomeye. Byaho. Ko iki kigabo kiri tayari. Chéri ndi kubona uyu mugabo tutanashirwa dukinana nawe. Twigende, twigende. Uramumbaniriza inkweto. Mba ndekurira umugabo. Niyo inkweto rero. Kanya mbari inkweto azishyura. Twari twibagiwe chéri yambara ziriya nkweto zawe. Zawe se uramo ni zawe se? Yamaye amafaranga. Atayaguha. Wowe wamaye amafaranga. Ariko menya wanasebye haho. Twakigendera batatwicira mudu zacu. Uramuse bene wanyu. Uzantu ngiyewe. Urama bene wanyu. Tumye nzange ngo ko zashize wambona. Mbasi wandekurira umugabo gasopa nawe. Uramo tunga umugore wanyu intoki nta n'ishyi. Chéri uwo mugabo yakunanira kumukoma twakige. Aho uzi umugore wanabukuye. Umugabo yarabukuye. Nusura ugutekereza ko namutera ataravuka. Akazi n'akadunda. Ndande. Uramo bene wanyu. Ndekurira umugabo. Kugabo. Witonde. Akanya ushobora kurya n'imigari biciye ku bintu byawe. Kuko nagusubiza iwanyu nta tike ufite. Twigendere chéri. Uramuse bene. Ushaka ko ngura? Uranyine. Aho bite byawe reka ngo ngipime. Kagabo. Kigabura. Kigabura. Turasanga yapusi ntiyagize. Umugabo gwavukiye. Wari wareka mbi bayimaze. Sizawe. Ariko ngapima ngagura. Chéri turasanga pusi bayimaze. Ushaka amafaranga. Uziko ziri gusaduka. Ngore. Unama unama. Akagabo kaba kaje kumama abantu hano ku muhanda. Mama nipime. Witwa nde? Witwa nde? Uramukotorunguye. Witwa ariko twa kabiri. Unama kuvuga izina bihuriye no guhaguruka. Unama nipime. Kibyarusha ubwira. Si wakunama neza agapima ingweto. Cyangwa mbese uzo wambaye. Kujya kure. Unama. Chéri kiravuba ntari. Unama. Nunamye wa rugabura. Si wari bahazi. Unama. Nawe ushaka kungurisha? Ndabishaka. Se. Asha, nzi kuri mugufi. Wabaye muremure gute? Ahubwo wowe ukonze kuri kibwa wabaye umugabo gute? Unama gutyo wewe. God have mercy upon us. Nunamye. Unama. Ikipima. Kiravuba. Kiravuba. Hey. Hey. Ah, kinsigiye ibigore bino bikweto. Mana we. Ako ndakazi katagira ibihombo. Kapfe nazo wenda ndareko nazicuruza nka 300. Ah. Aduh, bobo. Aje pagi. Akuzanye. Iyi niyo wambwiraga, iyi niyo pusi wambwiraga. Agicara, agicara. Agusohokanye hano. Niba wasohokanye hanga niyo hoteli ndi kubona. Yewe hoteli ndi kubona. Ukona cyane. Ni sawa kuri wewe. Umugore we ahangaha abicara hano. Njye ntabwo ndicara kuri sofa. Ubwo nawe ubwo wansohokanye ntugaseke. Biri kuratemberana umuntu ntakumugurira akantu mu nzira nakubwira ute nzanye kuri hoteli ahangaha. Ako ari si heza hasi harakoze. Harenze muri Amerika ndagasa. Hano si heza kandi uko mbakunze na gato. Byari kuba birutwa nuko nakwigumira muri uwo mbwirira biriya bijumba ari ibishyimbo twagize mu ngo. Ujyanye kurya inyama ngo ujyanye kurya amafi nzanye ahantu hameze gutya hafeke gutya bigezweho. Nari uri ikikozi nubwo uri umugabo wanjye uri ikirwa ry'ife bihagije. Ntabwo ngabo yakuko wabivuze ukuri abagore ni indashima. Ubu hano hanze ubwo waba udasohotse ahantu hameze uke mu rwasohoka. Umva nyine mu bigaragara hari imbaca zimeze ngawe zuzana ahangaha bo muri mu kigero kimwe. Ahubwo kuramo twoko. Kuraba wajambaye gutya ngo kuramo twoko ngize amage ngabona n'umuntu wakukubika muri aya mazi y'inzanye iruhande ubwo navuga ngo wakoga. Ajya dukora iki? Dukora iki? Wanzanye ngo ngiye kurya nkanawe ibintu byanzanye. Ahubwo se urangibutse muri kuri abandi bagabo bavuye mu mazi. Mura. Tumeze mutumeze. Mawuze. Ese waza tukajya ko. Akoma ko muri kwitotombera ngaho ngo vipi bimeze. Umva rataba yemwe bato. Uyu ngo ni umugabo wanjye. Aranzanye gaje kunembeza muri hoteli nziza ngifite na piscine. Bamumbarire. Ko mbasanze kwa aya mazi hari hoteli ihari. Waba cyambaye inzu ko kujyana kuyihurira piscine. Mbabarire. Wabaza abantu tarataka nk'umweza wa mugore bamwe bane. Ni wowe hari amazi angana utwe haba se kugira ngo ute yamenyera yo mu base yo kugeragira gucya yite. Ese kuki utanyuzwe nayo yakweze kandi uzi ko nta mazi wanyaha. Nemera bino n'abagore b'ikigihe ntibacibwa. Ese uri iki kigabo ni icyayi? Wowe uri kubeshya umugore ngo umuzanye muri pisine kandi umuzanye ku kivu. Wowe wuzuye mu mutwe wawe. Ntabwo ari pisine simbyemera. Ntabwo ngo ni muri hoteli si ni hoteli wanzanye yo kunyicaza ahangaha. Kuramo ujumbure udoka atari akazi yazi. Simbyemera. Hata uyu mugore ni iki kibazo kubona turi kubibona ni urugabo rw'ibikosi. Abagabo rw'ibikosi bana y'umugore wanjye mwitonde. Narushye nabigutwana narushye ndi kumukunze inzira zose nanyuzemo ntabwo mwazinishyura. Wazinyishije amaso byanyu nturi kunangura n'aka. Cyangwa se aho ngaho sha umubyeyi uraza. Nawe shyira no hasi. Ikigabo cyakugurira. Aho twagenda kandi nta n'ikintu na kimwe yigeze angurira. Wowe wambaye box. N'ibintu nka yakonja. Nta kintu wangurira. Nta nubwo cyamaye n'akabyibushye umuntu wayumye. Ubwo sinaguze inkweto wabwira. Guzi zino nkweto mbateretse aho twicara. Wowe umugabo ntabwo ziriya umuntu utikaramwishyura tugarutse. Ibyo ni inkweto. N'ahangaha nta nubwo yewe inkweto nazo mugebe. Kazi yanjye ni kakandi kaba kageze ku muriro kakava. Si wanjye kura. Ariko n'umugore katakiri uwawe ugushaka. Umugore n'uwawe. Umugore n'uwawe. Ndekure simbashaka. Oya. Mujyane muhite mwigarura. Oya. Cyangwa tuwe mama. Abantu wawe. Nyawe wawe jinga. Urusya rurapfutse. Urusya ngo rurapfutse. Dore rufite n'amafaranga. Dore rufite na telefone ba. Oya. Oya mutaye mwaka ariko nyine. Rufite n'amafaranga ahubwo uwaruca aka telefone wa. Yawe zana. Ako karimo 750. Uzi murayijyanye. Ahangaha dubitsemo ibiceri uri kubibona. Mumukore ibyo muva mugiye kumukorera ndabafasha. Ikintu cyo kuntu ari ikimwe. Gifite n'amafaranga. Kanze gifite amafaranga. Tujyane tujye kukiboha. Sinayanze. Umugore n'agakino wawe. Ushaka iyi. Sundi ushaka cyane wambara imideli. Nibyo nibyo. Wambara imideli. Nimujyane ajye yoga. Iyo pusi nari kunza nawe yambaye gutya sibisobanura. Mwegende. Uri wanjye. Umutunga byakoraga bidikesha. Umutunga si ukuvuga ko wansohokana ukanseka bigeze. Samonjara. Simwandetse. Bafashe pe. Uri wanjye ntabwo mwe mukurana nta. Ufite ikihe kibazo mwa? Isuzuguro sha. Mbese ndio byagenze. Nayo ubunyobwa ngewe uryo ni umugore uko wifata. Nayo ubunyobwa nyine bakubwiye ko arayindagara. Uraza. Ni umugore nawe. Akuze akuze barate nawe ubundi mere. Akuze utara umugabo w'imbwa. Hey. Cha. Basi mana yaje. Munaramujyanye se? Basi muzigire n'umwana.